igihe cyose usakuza mu ishuri uratsindwa ukabuza n'abandi gutsinda kubera urusaku. Iki dutera gusakuza mu ishuri ry'Imana mu bidufasha harimo kwirinda gusakuza. Hago mubaza abantu basakuje ubutayu baritotomba induru iravuga. Anibwira Mose ataba abantu. Aba bantu nagaburiye nk'abahamanu bakanywa amazi yo mu rutare bakarya inkoko batoroye. Aba bantu rusaku. Yamubwira ngo bareke babanze babuzenguruke. 40 kusakuze kukubita umwaka. Usakuze kubita hundi. Agabanyije amagambo. Niwowe mucyo. Tumurikira ni wowe gihome kidukingira. Izina ryawe nirihimbazwe Uwiteka. Mugaragu wawe watumye ku bwoko bwawe turamusengeye. Imbaraga z'Imana nizibane nawe. Komeza uruhanga rwe rwose. Ahagarare mu budahangarwa bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Ikirere turagikinguye kugira ngo umuntu wese avugane n'Imana. Ikirere turagikinguye kugira ngo amatwi yacu afungukire kumva. Ikirere turagikinguye kugira ngo amaso yacu ahoze tubone mu bwiza bwawe. Urakoze turagushimiye kugiye gukiza benshi kandi imitima ya benshi ikagira ubuzima imbere yawe mu izina rya Data wa twese iry'Umwana n'Umwuka Wera dusabye dushima. Amen. Ntabwo nkwiye kujya niganyira nibaza uko ejo nzaba me. Zaburi ya 32 some murongo w'8. Zaburi 32 umurongo w'8 kadusome. Haravuze ngo nzakwigisha nkwereke inzira unyura, nzakugira inama ijisho ryanjye izakugumaho. Ndasubiramo, nzakwigisha nkwereke inzira unyura, nzakugira inama ijisho ryanjye izakugumaho. Turangiriza mu migani 4, migani bice 4. Soma migani bice 4 murongo wa mbere tugere ku wa 4. Migani bice 4 irakurikirana na Zaburi. Migani bice 4 murongo wa mbere tugere ku murongo wa 4. Aravuze ngo bana nimutegera amatwi byoso abigisha, mushishikarire kwiga ubuhanga, ntimukareka amategeko yanjye kuko mbigisha ibyigisho bimeze bite, kuko mbigisha ibyigisho byiza. Nabereye Data umwana kandi ndi ikinege gikundwa na mama cyane. Yaranyigishaga akambwira ati ukomeze amagambo yanjye mu mutima wawe, witondera amategeko yanjye ubone kubaho. Baje nyuma ko amaze kwivuga nitwa Singirankabo Boniface. Ndi umukristo mu itorero rya Nyarugenge. Ndi umugabo, ndi umuvuga butumwa bwiza bwa Yesu. Nkaba naje kubana namwe ku munsi wo ku cyumweru kubw'ubutumire nabonye bw'itorero rya Rugarama binyuze mu bayobozi. Imana ibahe umugisha. Abashumba banjye barabizi ko ndi hano, ndetse n'umuryango baduhaye intashyo naho twanyuze mu minsi ishize. Muzakire mu izina rya Yesu. Yo kuganira ku ijambo ryitwa ishuri. Ngiye kuganira ku ishuri. Ni rimwe mu magambo nahawe mu iki gihe tumazemo turi mu rugo. Hari teme nyinshi nahawe, iyi rero yaje ku isonga, niyo ndimo ndigisha mu iyi minsi. Ngiye kuganira ku ishuri, ariko ndavuga ishuri ry'Imana, mwongereho ry'Imana. Ushobora kuvuga ati sararebye abona tutarize, mwarize ariko ishuri rirakomeje. Umuntu wese uri hano ni umukandida w'ishuri. Tugiye kuvuga hejuru y'ishuri, ariko ishuri ry'Imana. Amen. Bibiliya iravuze ngo nzakwigisha nkwereke inzira unyura, nzakugira inama ijisho ryanjye rizakugumaho.
Salomo arangije avuga ngo uyu mwigisha azatwigisha ibyigisho byiza. Umuririmbyi uno haravuze ngo nta nubwo nkuye kujya niganyira nibaza iby'ishuri, ngo ahubwo nzajya nibuka ku mwarimu amenye ibyo byose uko bingana. Aranavuze ngo komeza ujye umfasha njye niga ngo utaramire nteze icyo mbwira mu masomo, kandi mpore nizeye ijambo wambwiye ku masomo sinkabure diplome. Nagize umugisha wo kwiga amashuri y'ubuzima busanzwe, ariko nyiga ntinzeho gatoya nabanje kwiga y'Imana ariko sindayarangiza. Mu mashuri nize ubuzima busanzwe, pasiteri wanyu wize imbere yanjye, wize inyuma yanjye, wari uri imbere yanjye. Pasiteri yize imbere yanjye, Jerome yize inyuma yanjye, ari abantu benshi twiganye mu mashuri y'ubuzima busanzwe. Njye nagize umugisha wo gukomeza, nagiye muri kaminuza n'ubu ndacyari kwiga. Nagize ibyago rero mu ishuri aho niga ubu ngubu, banyicaje hagati y'abasaza babiri, hari ubwo basinzirira rimwe turi kwiga. Noneho ni abanyacyubahiro mu buzima busanzwe, noneho rero basinzira nkabona kumukoraho mukangura, biraza kuba ikibazo gikomeye. Tugira umwarimu rero witwigisha isomo ryitwa igiheburayo, ni isomo rikunda kuba nk'irikomeye cyane. Umunsi umwe ari kutwigisha barasinzira bombi, nareba uburyo nkabona uwo twicaranye yasinziriye, nareba umunsi nkabona yasinziriye, umwe ndihangana mukora namubwira ntimuzekanguka, uyu mwarimu nawe uramuzi, bamaso ikizamini kitazagutsinda. Arandeba arambwira ati erega wa mwana we, buriya ni ukubura uko umuntu agira, kwiga ushaje ikibazo gikomeye. Ntese wabiretse ukarya ya pansiyo ko n'umuntu ntacyo urwana nacyo, ibi bintu bikareho gusitiresa. Arambwira ati wa mwana werekeraho, ati buriya kugira ngo upfe wambaye isengeri wapfa wambaye ikaruvati. Sanga izo ni imbaraga z'isomo, ni imbaraga z'amashuri. Ndavuga ngo niba abanyeshuri bino bari guharanira gukomera mu buzima, twabigishwa dufite uyu mwarimu arakadikorase mwateye mwarimbe mwavuze ngo uri umubyeyi uruta bose. Uyu mwarimu aruta abarimu bose muzi. Niwe mwarimu wigisha abakene, akigisha abakire, akigisha ababyibushye, akigisha abananutse, akigisha impfubyi, akigisha abapfakazi. Icyo arusha abandi barimu we rero ngo azatwigisha tugire inama, ngo niwo ukwigisha ijisho rye rikakugumaho. Abandi iyo bagusezereye ntawumenya niba wageze mu rugo, ntawumenya niba waburaye, ntawumenya niba wambaye, ariko uyu mwigisha ngo ni ijisho rye. No muri geto, no muri covid, no kwa mutangana, ijisho rye riba rikuriho. Amen. Uyu mwarimu noneho rero icyo namukundiye ahatangarije, pastor unyumvira, uyu mwarimu ahatangarije sexio isomo ziga, ntago uhitiramo sexio ziga mwiri ishuri ry'Imana. Munyumve neza, nta wihitiramo isomo profeseri n'umenya ngo uziga iringe, hiba iryo gushaka utinze, hiba iryo ubupfakazi, hiba iryo kwicaza ku gatebe, mbega aguhitiramo isomo. Nimwumve igitangaza k'uyu mwarimu rero, ashobora kukwigishiriza imbere cyangwa akakwigishiriza hanze. Nabonye hari abari kwiga bari hanze. Niko ameze uyu mwarimu, ntiwamaza kubera icyo uri kunteza izuba, mwihangane niko yashatse ko mwiga, mwigira aho ngaho kandi isomo ribagereho naho wafata. Amen. Uyu mwigisha rero nimwumva agatendo ke. Ino iyo dutuye, iyo ushaka kumenya abana ba pasiteri Manase ikigo bigaho, urebe iniforume bambaye ukavuga uti mwana wa Manase iniforume yambaye ni Nyamirambo Saint Andre wa pasiteri, yiga mu Biryogo, uriya yiga Saint Famille kubera iniforume yambaye. Ariko uyu mwarimu wacu twigisha atwambika iniforume ituma batatunyuzamo ijisho. Munyumve, atwambika imyenda ku buryo umuntu wese ukurebye atamenya ikigo wigaho. Niryo banga rikomeye. Haleluya! Ndamushimira kwa duhishe mu myenda, aduhishe mu makote, ariko arahisha ndamukuza. Nimuvuge ngo amen. Aguhisha mu iriba, akaguhisha mu gitambaro, akaguhisha mu ibubu. Yesu we, araduhishe. Niyi covid yaraduhishe, ariko mana we, ashimwe ko yaduhishe. Ministeri y'uburezi iravuga ngo abantu baragowe, hari abakora nijoro, hari n'abakora ku manywa. Dushyireho inyoroshyo ku buryo umuntu wese ashobora kwiga. Irangije iravuga ngo noneho dushyireho n'ikigo cyitwa interina, ikigo cy'abiga babayo, n'ikigo cy'abiga bagira bate
Imana nayo ifite ibigo byombi. Ifite abanyeshuri biga babayo, ikagira n'abanyeshuri biga bataha. Itandukaniro ry'ibi bigo ni irihe? Abantu bari hano bagize umugisha wo kwiga babayo, n'abagize umugisha wo kwiga bataha. Aba banyeshuri baratandukanye ntibahuye. Wambaza ngo ese batandukaniye hehe? Umunyeshuri wiga bayo urya ntajya asurwa buri gihe. Asurwa rimwe mu gihembwe kandi amasaha abaze. Abanyeshuri biga babayo bahora muri uniforme buri ibintu byo guhindura ngo wambaye itisi ngo wambaye debuto ibiba muri enterine. Abanyeshuri biga babayo ni intoryi na kawunga n'ibishyimbo babagira umugisha bagashyiramo wenda nko utuntu ntazo twarito. Ariko abiga bataha rero batunga kontake, batunga smartphone, bagira na laptop, kubera ko biga bagira bate bataha. Rimwe na rimwe rusanga tumeze nk'abahanganiye ku bigo twigaho, ariko twari dukwiye kwihanganira buri wese akiga akihanganira isomo ry'ikigo yigaho. Uzi ko abantu biga babayo hari igihe agira itiku ngo ngiye ngo ni ukuri ngo iyo urebye ngo n'abantu ngo ntibasura, baragusura igihembwa urimo ikemererwa buriya nimushaka mugabanye kubitware buke aho uri ntiwemerewe gusurwa ayo kukirwa ngo bene data ngo ntibangeze barakugeraho se bari he kandi ngo ntibanterefona igihe urimo nicyo gutelefonwa wowe sizi uwo mpamagara ambwira ngo ujye usengera ngo Imana yampaye telefone ya taci ngo none ngo umuriro usigaye ushira ntawe umpamagaye ngo sibyo njye kubisengera igihe urimo nticyemererwa guhamagarwa uyu mwarimu n'umuhanga cyane n'umuhanga mu kwigisha ibintu mujye mubona abantu ngo bigire ibitangaza arakwigisha ugafata ugahonga ugatuza kandi ndamushimira iyi myaka ibiri 2020 aratwigishije we mbega amasomo we maze n'ubu turakiga hari abatararangiza mwirinde gusibira gusa kubera ko dufite ikibazo cy'abantu bari kwiga nabi reka nkorereze me pasteur yampaye igihe ndakoresha kandi ibyo yambwiye ndabyumva umwanya n'unkundira shaka kubabwira bikeya byagufasha kwiga ishuri ry'Imana neza no kurirangiza ubundi kugira ngo uzigurangize haba hariho indangagihe cyangwa kalendari wigiraho iyo wize neza urebera kukikuyobora amasomo urayiga kandi ukayatsinda mu iri shuri ry'Imana rero harimo umurongo harimo uburyo twiga uburyo bwa mbere bwagufasha kwiga ishuri ry'Imana neza no kurirangiza nukwiyandikisha muri byose ugira ute uriya dufite abantu baririmba batanditse umuntu akazana akabwiriza atanditse umuntu agahanura atanditse umuntu agatanga amaturo atanditse umuntu agasura abakene atanditse banditse mu bitabo byino ariko hari igitabo cy'umwigisha mukuru kiriya gitabo nicyareho akavuga ngo uriya muntu nubwo ari kubwiriza aranditse beneda nimushaka uburyo amazina yanyu yandikwa mu gitabo cy'umwigisha mukuru nimunkurikire neza ibitabo byino baratwanditse muri systeme turanditse we ubugiye no kuri YouTube ukandikamo ngo singira nka Boniface wasanga baranyanditse wasangamo ariko hari ikindi gitabo nibaza ngo ese turanditse ariyo mpamvu murimbye yarimbye aravuga ngo ubwazaza ahamaga amazina yabe bose ngo mu gitabo cy'ugingo aravuga ngo ziko zumvise izina ryanjye murasabwa kumenya ko muri abanyeshuri biga banditse kuko gusenga adeperi kuzi ijuru ritakuzi inyuma y'umurongo icya kabiri cyagufasha kwiga ishuri ry'Imana neza no kurirangiza ni ugushaka ibikoresho by'ishuri gushaka iki dufite abantu bo mu murimo nta gikoresho na kimwe bafite mu buzima busanzwe ndashobora kwifashisha nka bibiliya agenda yo kwandikamo iby'Imana ivuze hari ibikoresho tugomba kuba dufite kuko umunyeshuri wese wiga adafite materiel kugira ngo azatsinde biragorana dufite abantu bari mu ishuri ry'Imana ariko utabaza isezerano yahawe muri bibiri ngo ariko bwe mushaka uburyo mushaka ibikoresho icya gatatu cyagufasha kwiga ishuri ry'Imana neza no kurirangiza ni ugukurikiza amabwiriza y'ikigo uko angana buriya buri shuri ryose rifite amabwiriza yaryo rifite amabwiriza rigenga nyiri ishuri ry'Imana rero impamvu tutambara nk'abandi se niki nyiri iki kiga tubwira uko twambara atubwira uko turya atubwira aho twicara atubwira uko tugenda buri impamvu mubona tutameze nkabo ikigo twigamo nyiracyo ni umuhanga kugeza ku rwego
ejo bundi yaricaye abona mu ishuri rye harimo akavuyo azana system yo kwicara kuri metero ibintu mukaje mubeshya ngo ni corona ni nyiri ishuri wavuze ati nkurikira akavuyo kari mu kigo cyanjye mwicare ko ariko mwicaye neza iribwiriza ry'iki kigo riraneje uburyo muwa mwicaye uziko yageze akaravuga ati mushake n'abantu baje bambara n'amajire barinda kajagari mu ishuri ryanjye bahambi hano murabizi imye muri bwa byose bujumba cyo kuwa gatano sine wa mugisenga nakiruhura nahandi namuhima twaragenze wageraga mu rusengero gusanga arimo akavuyo abantu bice bagerekeranye muhobere mukubite mubwire arabiravye aravuga ati ibintu birimo akavuyo nimushyireho ibwiriza ry'ikigo n'iki kigo rero nyiracyo afite amabwiriza kugera ku rwego atubwira nuko tugomba kurya ubundi turya nk'abandi hitunwa nk'abandi niyo muhamvu bahungu bageze ibaburoni ngo bazanira vino n'inyama aravuga bati mu kigo twizemo hago byemewe ngo bagambirira mu mitima kutagira gute kutiyanduza ariko abantu bagiye biyanduza muri covid abantu banywe inzoga reke mbabwire nyiri iki kigo agiye kuza gukora ikintu cyitwa gukoresha ikintu cyitwa ikizami ndabarahemwa bene data iki kigo gifite amabwiriza gera ku rwego n'amagambo ava mu kanwa kacu agomba kuba afite uko apanze abantu baravuze muri corona ziko nyiri kigo yabonye mufite urusaku akazana ndupfukamunwa ureya agira ngo nibura amagambo agabanuke ariko ubu hari abajya kuvuga bakakamanura bakagira mugabanye urusaku nyiri iki kigo ni umuhanga gukurikiza amabwiriza yose y'ishuri uko angana udakuyemo na rimwe tanu icya gatandatu ni ukwiga gushyirwa hejuru birakurikirana ureya gushyirwa hejuru nabyo ni isomo ryigo kuko igiye hejuru utarigeze umenya uko baca bugufi abusize hasi urakandagira ntibuka ko wigeze kuhaba ndashimira Imana kuko ari ishyira hejuru ikanacisha bugufi ni wemerika kuzamura yigukuye ubundi hejuru yo hejuru nta kiba gisigaye ntago nza kuhatinda aho ngaho bifite abazabyigisha icya karindwi ni ukwiga gushyirwa hejuru icya munani cyagufasha kwiga ishuri ry'Imana neza no kurirangiza ni icya karindwi ni ukumenya ko uri kwiga wenyine ku giti cyawe mwiri ishuri ry'Imana nta groupe zibamo nta matsinda abamo ibintu byose umuntu abyiga wenyine ku giti cye munyumve kwiga mu ishuri ya umwarimu wazana gisomo rigoranye akavuga ati nkurikije uko nabigishe ndi kubona mwazatsindwa ni mukore groupe ya batanu batanu hakazamo umuntu w'umuderanger utarigeze yiga akajya batera inkuru acunze ko mu mwandika ku rupapuro rwo bakoze ikizami mu ishuri ry'Imana ni ukuri ubukode ni wowe ku giti cyawe ubupfubyi ni wowe ku giti cyawe buri gihe cyose uzumva ugifite akuka ko kuvuga ngo niba gusengera ahago urakubitika isomo riraza ukisengera nta gusengera niba umuntu aguhamagaye ngusengera ngo maze ngo imyaka 35 ngo ndi umusore ngusengera Imana izampa umugore uwo mugore ni wowe uzabana nawe ufata umwanya umusengere wenda nyo nzagutwerera kuko inzara niba rya ntuzampamagara wowe ku giti cyawe cyakenda cyagufasha kwiga ishuri ry'Imana neza no kurirangiza no kudasakuriza abandi mu ishuri kudasakuriza abandi hehe baroko dufite urusaku dufite urusaku unararya sakuza akabyara sakuza agashyingirwa sakuza ureka urusaku cyose usakuza mu ishuri uratsindwa ukabuza n'abandi gutsinda kubera urusaku iki dutera gusakuza urusaku akaririmba sakuza akabwiriza sakuza akayobora sakuza mugabanye urusaku mu ishuri ry'Imana mu bidufasha harimo kwirinda gusakuza hago mubaza abantu basakuje ubutayu baritotomba induru iravuga anibwira Mose ataba abantu aba bantu nagaburiye nk'abahamanu bakanywa amazi yo mu rutare bakarya inkoko batoroye aba bantu rusaku yamubwira ngo bareke babanze babuzenguruke mirongo ine kusakuze kukubita umwaka usakuze kubita hundi agabanyije amagambo ni wowe uzi uko wasakuje ni wowe uzi uko wakopeye wenda sirabonye umwanya wo kuvuga ibindi byinshi ni wowe uzi uko ibikoresho wabitwaye umuntu wese atarebye ku ruhande adakebakebye ngo maze arebe runaka akaba yumva akeneye imbaraga zishobora kumufasha kuguma mu iri shuri ahaguruke tubwire Imana ngo niwe ufite imbaraga zihagije rwose amasomo tugakomeza tukayiga Imana ibahe umugisha murakoze cyane.
muremye ubugingo bwacu turagushimiye ko ijambo ryawe tumaze kumva kandi ijambo ryawe rije ari imbuto imera hagati mu bugingo bwacu twebwe twese abo wemereye kuboneka hano imbere y'amaso yawe mu izina rya Kristo Yesu ubwoko bwawe uhagaze imbere y'amaso yawe bamaze kumva ijambo ryawe turabasengeye kandi turabingingiye tubasaba imbaraga zivuye mu ijuru kugira ngo zibashe kubafasha bashobore gukomeza guhagarara ku rugamba badatsinzwe n'uburiganya bwa Satani mu izina rya Yesu Mwami dusengeye abagabo baraha ababyeyi baraha abahungu n'abakobwa bose bambika imbaraga zabo kugira ngo babashe guhagarara biga kandi Mwami Mana barusheho gukomera kandi barusheho gukomeza n'ubugendo batangiye rwo kuzakubona kuri urya munsi Chingira